hakurikijwe ibyiciro byayo gahunda y'uko azatangira ikazatangazwa na Minisiteri y'Uburezi hashingiwe ku isesengura rizakorwa muri studio twakiriye Ministre w'Uburezi Dr. Valentine Uwamariya tubaha ikaze mu makuru ya Radio Rwanda murakoze ibijyanye n'iki cyemezo cyaragifatiwe mu nama y'abaminisitiri yari iyobowe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame havuzwe ko gahunda y'uko amashuri azatangira agiye gutangira mu gihe cya vuba agiye gufungura mu gihe cya vuba igihe cya vuba ni ikihe murakoze nkuko mubivuze amashuri agiye gutangira mu gihe cya vuba ndetse nko mu butumwa twatanze mu gitondo twavuze ko ari mu kwezi kwa cumi ariko nkuko itangazo rinabigaragaza mu byemezo amashuri azafungura mu byiciro ntabwo ari ukuvuga ngo amashuri yose afunguriye icyarimwe nkuko ibindi bikorwa mu gihugu byagiye bifungurwa buhoro buhoro ni nako tugiye gukora ku mashuri ariko mu by'ibanze tukazahera ku mashuri makuru na kaminuza impamvu yabyo ikaba ari uko buriya amashuri makuru na kaminuza basaga n'abagiye kurangiza umwaka turashaka kugira ngo barangize umwaka aho bari bagejeje ariko cyane cyane binaduhe n'ishusho y'uko byagenda mu gihe twaba tugenda dufungura n'andi mashuri mu byiciro ariko n'ayo mashuri ya kaminuza nayo tuzagenda tureba ishuri kurindi kuko twakoranye na Minisiteri y'Ubuzima dushyiraho ingamba zijyanye n'ubuzima mu buryo bwo kwirinda ariko tukagira n'izindi navuga ni guidelines cyangwa instruction twatanze ku mashuri z'ibyo bagomba kuba bujuje tugomba rero kugenzura ko babyujuje ariko noneho hakabaho na za ngamba zijyanye no kwirinda icyorezo cya coronavirus nazo tukajya tureba ko bazujuje ujujuje akaba yemerewe gufungura guhera mu kwezi kwa cumi hari n'amashuri makuru na kaminuza ariko itariki ntabwo iramenyekana nyayo y'uko kwezi kwa cumi amashuri makuru na kaminuza zishobora gufungurira buriya muri kaminuza n'ubundi ntabwo zose zitangirira ku itariki imwe bivuze ngo ishuri rizaba rifite ubushobozi ryabigaragaje ryiteguye guhera hagati mu kwezi kwa cumi ryatangira tutibagiwe ko hari n'amashuri yamaze kwitegura kubera ko twamaze gukora n'igenzura hari amashuri rwose yemerewe guhita atangira ubwo icyo gihe ariko mbere y'uko atangira tuzongera dusubireyo tujyanye n'itsinda rishinzwe iby'ubuzima bongere barebe ko byuzuye hanyuma yemererwe gutangira niyo mpamvu tuvuga mu kwa cumi hagati ibindi byiciro ubwo murabona tubwira n'ibyo byiciro ibyo ari byo by'ubwo bigomba gutangira ari uko mwabonye mwakoze isesengura ku buryo kaminuza zitwaye abanyeshuri muri kaminuza bitwaye niba nta kibazo byateye cyangwa niyo gahunda yindi irahari ku mashuri yisumbuye abanza na za garidiyene nk'uko nari maze kubivuga dufite ibyiciro bitandukanye harimo amashuri abanza ayisumbuye na kaminuza ariko muri ayo mashuri yose tugira n'amashuri yigenga n'amashuri ya leta mu mashuri yigenga rero habamo ajya atanga porogaramu zo mu bindi bihugu izo twita international programs abo ngabo bazagendera kuri gahunda zo muri ibyo bihugu bivuze ngo amashuri yigisha porogaramu zo mu mahanga zatangiye kwigishwa nabo bafite uburenganzira bwo guhita batangira mu kwezi kwa cumi icyangombwa ni uko babanza kugaragaza ko bujuje koko bya bindi bigomba kuba bihari kugira ngo birinde abana ku ishuri hanyuma abandi bari kuri gahunda ya guverinoma ni ukuvuga isanzwe gahunda ya leta y'igihugu bana ya guverinoma icyo gihe nabo bazakurikiraho niyo mpamvu twavuze ni mu byiciro bwo kubera ko gahunda ya leta nitwe dushyiraho gahunda ntabwo dutegereza ngo ni gahunda yashyizweho n'igihugu runaka ahubwo nitwe ubwacu tuyishyiraho iyo ngiyo nayo tuzayitangaza tuvuge n'uko bigiye gukorwa ku buryo muri gahunda twe dufite ni uko dutangira kuri kaminuza ayo mashuri yigisha gahunda zitari iz'igihugu nayo agatangira mu gihe yiteguye hanyuma tugakurikizaho n'izacu ku buryo mu kwezi kwa cumi n'ukwa cumi na kumwe bigenze neza amashuri yabafunguye ubwo mu gufungura ingengabihe y'umwaka izaba iteye ite y'umwaka w'amashuri by'umwihariko ubwo cyane kaminuza muvuze ko bazaba barimo gusoza umwaka ariko ku yandi mashuri ayisumbuye abanza ubwo gahunda y'umwaka izaba iteye ite ingengabihe buriya nk'uko nabibabwiye tuzafungura ariko twubahiriza n'amabwiriza kubahiriza amabwiriza bivuze kugira umubare muke w'abanyeshuri mu ishuri tukubahiriza ya ntera hagati yabo yenda turetse iby'isuku n'ibindi byashyizwe mu mwanya ariko mu ishuri imbere ubwo rero niba tugabanije umubare w'abana mu ishuri n'amasaha umwana yigaga mu ishuri imbere ya mwarimu azagabanuka
ni ukuvuga ngo kuri gahunda y'igihugu tuzareba ukuntu dufata programme dusanzwe twigisha tuyipange mu minsi iteganijwe ariko nk'uko itangazo ryabivuze kuri gahunda y'igihugu tuzakora ingengabihe tuyibatangarize tuvuge n'itariki ayo mashuri azatangirira ingengabihe nashaka kuvuga ni amashuri aratangiye tubwire ndatangiye tariki ya mbere ubushyingo ubwo uwo mwaka w'amashuri uzabuteye ute baza igihembwe cya mbere kizarangira gutya icya kabiri kirangire gutyo icya gatatu kirangire gutya icyo gihe mugiye kunsaba amakuru atari yajya hanze kuko nk'uko nabivuze ngira ngo mwabibonye hari na Twitter yigeze gutambuka igaragaza ingengabihe tuza kubabwira ko tuzayibatangariza kuko ikigiye gukurikiraho buriya inama y'abaminisitiri yafashe icyemezo noneho twebwe tugiye kwicara duhure n'ababishinzwe dusohore none itangazo rigaragaza uko gahunda izabiteye amasomo azatangira igihe kiniki ageze igihe kiniki ariko nanone narenza w'iki gikurikira mwagiye mubibona ibikorwa byagiye bifungurwa bigasaba ko abantu bitwararika nubwo tuvuga gufungura ushobora no gutanga iyo ngengabihe ariko icyorezo cyakongera kuba kigaragaye mu mashuri amwe n'amwe cyangwa hari indi mpamvu ibiteye tubigirewemo inama na Minisiteri y'Ubuzima hakaba igihinduka akaba ariyo mpamvu twasabaga nubwo tuvuze ngo amashuri afunguye ntibikuraho bwa buryo bw'ubwirinzi ndetse tugomba no gukaza kurushaho kugira ngo bikomeze biduha umwanya wo gukomeza dutegura n'ibindi bikurikira uko dufungura dukomeze no gukaza ingamba akaba ariyo mpamvu nsaba n'ababyeyi ntibabirekere gusa amashuri kuko ubu turi gukorana n'amashuri ariko turasabamo n'ababyeyi babyinjiremo ku buryo uko umwana ajya ku ishuri uko avayo uko afashwa bigirwe mu ruhare natwe abayobozi n'ubuyobozi bw'ishuri ndetse n'ababyeyi turibuze no kugaruka dusoza nyine kuri ubwo butumwa muza guha ababyeyi n'abanyeshuri muri rusange hari ubutumwa bumaze amasaha cyangwa umunsi burimo kunyura ku mbuga nkoranyambaga bugaragaza ngo amashuri aya n'aya azafungura iki gihe n'iki ayafungura igihe iki n'iki iriya ngengabihe yashyizwe birimo gutambuka niyo cyangwa ntabwo ariyo ngira ngo mwabonye n'iyindi n'ubundi butumwa bwasohotse bwatanzwe na Minisiteri y'Uburezi bihangane buri gihe uko tugiye gusohora icyiciro kigiye gufungurirwa hazajya hasohoka itangazo ryizima ryanditse risinye ririho na kashe ya Minisiteri y'Uburezi cyangwa se ishuri ubwaryo nyirizina nko kuri za kaminuza rivuge ritanga itangazo rimenyesha abanyeshuri babo turatangira itariki n'iyi ariko biriya ntabwo ari byo ni bya bindi abantu bagaragaza amarangamutima yawe nibyo bifuza noneho bakabisohora dusoza nk'ababigarukaho ubutumwa muha abanyeshuri bagiye gutangira hagati mu kwezi gutaha kwa cumi n'ababyeyi mu bijyanye n'uko bagiye gutangira ishuri ariko n'icyorezo ntabwo kirarangira n'ubwo butumwa muba nibyo nk'uko nari maze kubivuga icya mbere kuko icyorezo kiracyahari ariko Minisiteri y'Ubuzima yashyizeho ingamba zo kugikumira ikindi kintu cyaduteye n'imbaraga zo kuvuga ngo amashuri afungure ni uko Minisiteri y'Ubuzima imaze iminsi abagaragayeho uburwayi badafite ibimenyetso ikabasha kubakurikirana bari mu ngo ku buryo nta kibazo kibaho ibyo nabyo bitwongerera icyizere yuko n'amashuri dushobora kubikora gutyo icyo nasaba rero abanyarwanda bose ndabizi iyo tuvuze amashuri buri wese udafite umwana afite umubyara we afite mwisengeneza afasha yumve yuko nawe bimureba nibyo navuze ntitubiharire ibigo by'amashuri ntitubiharire Minisiteri y'Uburezi gusa ahubwo bibe ubufatanye nk'uko n'ubundi n'izindi nzego zose turi gufatanya kuko bizasaba kubahiriza aya mabwiriza asanzwe nubwo dufunguye amashuri barajya ku ishuri ariko bubahiriza amabwiriza guhera kuri kaminuza twizera ko ari abantu bakuru ushobora no kubwira bagahita bumva bakazanabera n'urugero abandi ikindi turaza gutanga ubutumwa butandukanye bunasobanura ibyo tugenderaho bya bindi twateguye dufatanyije na Minisiteri y'Ubuzima turabisobanurira gute abanyarwanda haraza kubaho gahunda yo kubasobanurira amashuri nafungura biragenda gutya muritwara gutya kuko hariho n'abashobora kugira ababyeyi bashobora kugira impungenge zo kohereza abana mu mashuri cyangwa ubundi buryo icyo gihe bisaba yuko biba ibintu bizwi na buri wese igihe yavutse ikibazo iki n'iki biragenda gute ufata iya mbere mu gukemura ikibazo ninde abitwara ate
kugira ngo bitaza gucije kuba ku ishuri bavuze ngo hagaragaye umwana urwaye cyangwa mwarimu ngo twumve ko ibintu byacitse. Ni ikintu tuza gufatanya ababyeyi, abarimu, abarezi, igihugu muri rusange, cyane cyane tubiyobowemo na Minisiteri y'Ubuzima. Hari gahunda ijyanye no kubaka ibyumba by'amashuri mwatubwira igeze, murabona niyo gahunda mufite y'uko amashuri azagenda atangira mu byiciro. Amashuri azatangira ibyumba by'amashuri byo byaruzuye. Murabona n'ikibazo cy'ubucucike n'undi ibyumba by'amashuri byubatswe byabije kugabanya ubucucike bwa busanzweho, ariko kwa abana bazajya biga ibyo byose harimo intera kugira ngo habeho no gukomeza kwirinda. Murabona n'ubundi ibyumba bizabihagije mujyanye n'iyo gahunda yo gukomeza kwirinda iki cyorezo cya COVID? Buriya biriya byumba by'amashuri turi kubaka ni byinshi cyane. Iyo turebye aho turi uyu munsi no kuba tuvuga ngo mu kwezi kwa 11 turizera tudashidikanya ko tuzaba dufite umubare w'ibyumba byinshi bihagije bishobora kudufasha gushyira ya ntera hagati y'abana n'abandi. Ikindi nk'uko nabivuze, bitewe n'uko tuzategura, bitewe n'umubare w'abana ku kigo runaka n'umubare w'abana mu mwaka runaka, tuzajya tugabanya, ni ukuvuga ngo tuzashyiraho umubare mu cyumba w'abanyeshuri utarenga. Ibyumba byiyongera ku bizaba bihari icyo gihe. Twizera tudashidikanya ko birenze 50% y'ibyumba twateganije bizaba byaramaze kuboneka. Icyo gihe rero ntabwo byatubuza kuba twatangira amashuri. Minisitiri w'Uburezi, Dr. Valentin Omaya, tubashimire cyane. Namwe murakoze. Tukivuga.